Abarengeje imyaka 100 n'abagejeje 100 n'abari munsi y'100, umunsi w'amavuko mwiza. Murambe, turambe, turambane twese hamwe. Bityo rero, igeno ry'Uwiteka yabihereye, yatwihereye kado idasanzwe niyo kuramba. Usibye kuramba, tugomba no kuramukanyirizamo, tukaramukanya abakuru n'abakiri bato. Niryo rage Uwiteka yatuhaye, tujye turihererekanya mu bakuze n'abakiri bato, abakuze bakaryigisha abakiri bato babo, n'abakiri bato bakarizungura. Bityo rero, nta mukuru utagira mukuru we. Nubwo waba uri mukuru, nawe ufite mukuru wawe wakubyaye. Abakiriho bose barengeje imyaka 100 bubahwe, n'abagejeje 100 bubahwe, n'abari hafi kurigeza nabo bubahwe, none n'abari munsi y'igice cy'ikinyejana bubahwe, kimwe nk'abari hejuru y'igice cy'ikinyejana nabo bubahwe. Abasaza n'abakecuru nibo somero ry'ibitabo ry'abakiri bato kuri iyi si ya Rurema, bose bubahwe. Abakecuru n'abasaza bubahwe, bubahwe ibihe byose. Bityo rero, abakiri bato mwese mujye munyura ku basaza n'abakecuru, mubasuhuze kandi mwitonze, ntimubakubaganire, ntimubajoge, ntimubasuzugure, ntimubapinge, ntimubace amazi. Kirazira, kikaziririzwa. Abakuze bubahwe ku isi ya Rurema. Abo ngabo nibo bahagarariye ababayeho batakiriho, Ninde kandi bakaba wajurira? banahagarariye natwe Ajuriye abariho. se? Noneho Yajurira namwe hehe? tubyara abana bato, Yajurira abuzukuru n'abuzukuruza, bwakwitwa ubuvivi ngwiki? n'ubuvivure. Kuri iyi si no mu ijuru. Abakuze Murakoze mureba cyane kubera nibo izina ryo muntu. Gitsinsi, nibo shingiro, Amazina yanyu. nibo dushibukaho. Mujye Twe muyaha abariho agaciro dushibuka shingiro. ku bakuze, namwe Kuko abavuka abo muri bo mushibuka ku bakuze niho ba twebwe. byose bishingiye. Bityo rero, natwe dufite Ku abo gasobanuro twashibutseho. Bityo rero, shingiro Imana niyo y'izina ibikora ryawe bwite. ngo tugende Bityo tugaba rero, amashami musigasire badushibukeho. amazina yanyu Twabashibutseho, gakondo, namwe Kanani y'Abanyarwanda, bazabashibukeho Abanyafurika, kuko mwadushibutseho. n'abaturiye isi, Bityo rero, iryo rage rizubahirizwe ibihe Musigasire byose. amazina Abahungu n'abakobwa, mujye mwese mwubaha abakuze. mwahawe. Banyeshuri mwese, Kuko rubyiruko mwese, izina ni ryo aho muntu. muva mukagera, Kubw'iyo abize mpamvu ikomeye n'abatarize, cyane muri rumwe, mwese mwubahe tubifurije abakuze. ibyiza. Usibye no kubaha Mubwirire abakuze, namwe mwiyubahe bariya, ubwanyu, ubabwirire. mwiyubahe. Iyi ruda Nawe muri mubabwirire. headquarter za ruda zirababwira: ikiremwamuntu cyubaha ikindi, kandi mwubahane muri Afurika, mu karere k'ibiyaga bigari, mwubahane mwese, n'u Rwanda kubw'umwihariko mwubahane. Bityo rero, ikiremwamuntu cyubahe kigenzi cyacyo. Twese hamwe turi mu ishusho y'Imana Rurema waturemye mu ishusho yayo ikunda kandi bikunze. Natwe rero ni muri urwo rwego yatugiriye icyizere, iradukunda, iturema mu ishusho yayo. Bityo rero, nta mwiza uruta uwundi. Ntimukajye mukoresha amarangamutima. Ikiremwamuntu aho kiva kikagera cyose ni kimwe nk'undi. Mwese mufite litiro zingana z'amaraso, n'umwuka urangana n'Uwiteka wawubageneye, arawubagenera. ngo muwukoreshe mu mbumbe, nta kiranguzo, nta kiguzi, ku busa, ku bwerere. Bityo rero mwese muri impano y'Uwiteka, muri igeno ry'Uwiteka, kandi mwese mushigikirane, mubane neza, munabanirane. Bityo rero mutahirize ku mugozi umwe, murindane umutekano, musangire akabisi n'agahiye, akanini n'agatoya, mwubaha abakuru. Abakuru nibo somero ry'ibitabo ry'abakiri bato. Mbisubiremo, mwirinde gushotora abakuze, ntimukabasuzugure, ntimukabace amazi, ntimukabakubite, ntimukabasenye, mujye mububaka, mubafashe, bazabashabira umugisha uturuka ku Witeka. Nubageramo muzakora bikunde, ntimuzakora ngo byange. Bazabigisha uko batara ubunararibonye, uko bihangana kuri iyi si, uko bihanganirana, uko mufashanya, mushigikirana, mugatahiriza ku mugozi umwe w'umurunga udacika. Bityo rero mujye mwubaha, mwumvire abakuze ibyo bababwira, inama babagira, mwubahiriza ibyo. Namwe nimuzakura, abatoya banyu, abana banyu, abuzukuru se n'abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure buzubahiriza ibyo mubabwira cyangwa ibyo mwababwiye cyangwa ibyo muzababwira, bazubahiriza ibyo. Niryo rage ryahozeho kuva kare kose mu bakuru n'abakurambere, ababayeho n'ahariho n'ahazabaho. Iryo rage rizagende ryubahirizwa na buri umwe wese. Bityo rero Imana izabishimira. Inkoko niyo ngoma ibihe byose, igihe cyose iyo wubahiriza imigabo n'imigambi y'abakuze. Abakuze ni abuzukuru, ni abana, ni abuzukuruza bo Witeka. Nta mukuru utagira mukuru we. Imana niyo yabaremye, irabazana, ibamarisha imyaka myinshi, ibisekuru, bakava mu gisekuru kimwe bajya mu kindi. Mukomere cyane.